Manchester City bagira gutya umutoza Enzo Maresca agira abakinnyi ahamagara kugira ngo bamufashe mu bijyanye na pre-season no mu kwitegura umwaka mucyo w'imikino asiga abakinnyi bagera kuri batatu amazina arimo Mateo Kovacic, Calvin Phillips ndetse no bita Grealish. Kuri iyo mediane equipe ya Manchester City twakumuzagaho Cedro ku makuru yo bita Aklem Connell numwe magabo bakunda gutanga inside information muri aya equipe by'umwihariko kuri equipe ya City nawo na makuru avuga yuko bano basore Enzo Maresca yamaze kubareba abona hatari icyo badafite ibyo bamufasha bijyanye n'icyerekezo yifuza kwerekeza mu equipe ya Manchester City. Kuri Calvin Phillips urabyibuka Londiru muri equipe ya West Ham, Londiru muri equipe ya Sheffield United, aho hose nago Calvin Phillips yigeze aba wa mukinnyi wo ku rwego rwiza rwatuma City yongera kumutekerezaho bwa kabiri. Yari Calvin Phillips wagiye muri West Ham tubona Loni itaragenze neza muri equipe ya Sheffield niwe wagiyegeje kuba abona iminota ariko nabwo bidakonve ku mutoza yaba ruha ndetse no mushyashya bituma equipe ya Manchester City giti ku mwaka asigaje ku masezerano byaba byiza ahubwo tumurekuye akajya gushakira kariyera handi. Rero City kavuga iti mu bijyanye no kumutiza ntacyo twabyuyungutsemo ahubwo twamuprofita tukimufite mu gaciro gafatika wenda ama equipe ari mu gihugu cy'Ubwongereza akageza ko yadoreza iki ako gafaranga. Yo Calvin Phillips ni umukinnyi uwo bita Enzo Maresca ngo yamaze kubakura ku rutonde rw'abakinnyi azakoresha mu mwaka utaha w'imikino. So turacyari ku ikipe ya Man City coach uwitwa Savinho wabitubwiye muri update tubwira ko nubundi ikipe ya Tottenham imaze igihe imwifuza nubundi iracyamushaka cyane ndetse Savinho nawe bisa naho yamaze kubwira Man City ko yifuza kugenda. Ni umukinnyi utaragiriye icyizere gihagije cyangwa se wahawe opportunity kwideliveringa bikanga. Yego ntababeshye uburyo nakundaga Riyad Mahrez hari warareba ukabona Savinho imoso ye ukabona hari uburyo aje kuba umusimbura. No ikikwemeza kurushaho ndebye akaguru ke nkabona ni nkake niyo ko namana amahaye nimero ukabona ni n'umunya Brazil mbona bamuhaye nimero ndavuga ya baba ntacyo mpumye ahantu hambere hanyemereje urikumva kuko buriya umugabo witwa Riyad Mahrez niye mukinnyi nzi uzi gukora ikintu kizwa ngo ni control control mvuga bya pira muransa mukamuhereza miremire ugabona araworoheje awukiza arakicaza barako umupira ryo umwe mu bantu bashoko baryoje amaso yanyu harimo Riyad Mahrez nagiye kubona amuje n'umutaramu cyagezemo naho mukunda kubi aramwemera uramutipa ateye ubwoba ntuzambaze gucenga rwose agapira kameze nk'ako yize mu ishuri impano arakontora bro tipe ni bwoko cyafite none akagara amagara y'inama futi ni urugero rukwereka ko umupira udakinwa n'imbaraga umupira ukinwa n'ubwenge no mu mutwe. So nkibona muvandimwe Savinho ahageze ndamureba petit brésilien samba boy ndamureba imoso ndamureba nimero 26 yari yanuheza ndicara umunanga ngiye kubona mu kintu cyitwa control yo kubita ku murundi kagenda umuhungu arasiganwa na baro gahunda no kwirukana ntabwo Riyad wanjye ntabwo Riyad ecungira mu kwirukanga rike Riyad barayifata ku kirenge we akagutwara mpaka kugejeje yaje asitse akayitanga iteka kagitsinda none akagatipe Pep azakagira icyizere ariko nza gutungurwa no kubona ari uwo kuri kiko banaje gusanga ari Riyad Mahrez wo kuri kiko ukuri kw'Imana nta kintu kimurimo ku gihe cyaho nyine navuze niyo yavuye muri Girona ni sister club ya Man City yego ava ari umukinnyi nyine mwiza ariko yageze mu Bwongereza kudeliveringa biranga byaranze mu by'ukuri ntabwo naca ku ruhande. So kuri Tottenham Hotspur akimara kubona kuko buriya bana nk'abangaba bakina mu makipe remere nk'angaya n'ubundi ni utinya Brazil nta nubwo wabizije na kujana ko bazagera ko bakabumva hari amahirwe. So yarebye akabona ntagiye buriya atakuvuga ati yo nibyo nakiraga City singiye impamvu nagiye nta yindi sinkina ngomba kujya hano nkina dufite za Copa America dufite Coupe du Monde zaza nani murashanga aracyari muto akeneye gukonvinka akeneye gukina. So rero nimba ari ikipe ishaka ufite project ndebe uyu munsi rero Dezebia nteye ubwoba kamwe ko uko yavuze ko bazomaze gutanga 250 miliyoni ngira ngo sofa ariko yavuze ko bamaze gukoresha sofa 60% bya bish. Yego nese ni kaza ati you wait for another bomba nese ni se bomba zagize imbura yabivuze nayibonye ndikanga nasize gusiga bari tanga no kugira bikoresha ijambo bombe man
Abespanyol nibo barigiraga cyane mu bitangazamakuru. Bo bagitaga bombazo ariko bombe risigaye ryara warishyize n'ahantu hirya no hino zaryandikisha hamwe uzajya muri radio ijambo ryamvuye mu mutwe sizano bari kuye umutungo mu by'ubwenge umutungo mu by'ubwenge kuri Savinho comment gato ni umusore mu by'ukuri abantu bari kasezo ya mbere umutoza Pep Guardiola yaje kuba mugira icyizere kuko yakinnye match 44 abanzamo 3 atsinda ibitego biratangasa zigera ku 10 abantu tuti wow atumukinnyi agarukiye cyangwa se akomereje aho yasoreje muri equipe ya Girona ariko sezo yakurikiyeho mu by'ukuri Savinho yatangiye kubura buri iyo forme zibuze none hakazamo n'akabazo k'ubuzima imvune za hato nato hakazamo none ugeze muri equipe iri impatient itari bukwihanganire kubera iki nimba uri Savinho ukaba uteretswe mu kibuga gatanga contribution y'ibitego 12 wabanje mu 33 City itayibaza ese Phil Foden hari icyo wakora kugira ngo ufate umwanya Phil Foden agataza gaheka equipe bagatwara iki igikombe ibyo byamara kurenga Phil Foden yajya muri meforme bagata barundaho nande na Omar Marmoush mu gihe mukiri muri ibyo ngibyo hagati mu busatizi twacyamo na Antoine Semenyo mu gihe mukiri muri ibyo Rancher yari yabanje kuza muri Mercato ibanza bivuze ko kuri Manchester City ni Savinho twavuga ko yaje mu nkweto z'umukinnyi wo bita Riyad Mahrez ziraremereye kandi ni nini none niyahita akikinga ground cyangwa se niyahita afata ibirenge bye ngahite yuriraho atangira atanga iki umusaruro ibyo rero muri City birakugora mwambona nanjye ku giti cye cyangwa se no ku rande rw'ikipe ya Manchester City yewe ku bwiza bwa Seleção ndetse na Savinho ku myaka 22 ntabwo ubaye limite ku matransfer ngende we nafata move nkajya muri equipe ya Tottenham Hotspur Deseri baramushaka ko ntabwo hari competition nk'iyo muri Man City kuko muri Man City bijyanye na versatility y'abakinnyi babo na Doku yakina kuri ruhande bivuze ko hari n'igihe tuzatwisanga Semenyo na Doku babanjemo Sherik na Foden bari kuri bench rimwe na rimwe tugasanga nabo babanjemo bagenzi babo bari kuri bench ese wowe uri tayari kuba wajya muri iyo pecking order yo kuba shuwa ya gatatu ya kane muri equipe yajya muri Spurs agahangana no bita umuvandimwe Mohamed Kudus akareba icyo yatanga dore ko yanakina no kurande rw'iburyo ndetse no rw'ibumoso akareba yuko Deseri yamugira icyizere akamwubakiraho by'igihe kirambye so ngibyo rero muri Manchester City hanyuma hari umutaramo watwandikiye kuri YouTube witwa Mugani Tale umutaramo ibintu bya biology banza byumva yahereye kuri cya kintu cy'igi n'inkoko agenda dusobanura cyane ubwo tumushimire hanyuma ndabona n'undi mutaramo watubwiye kuri Man City nibyo kabisa umuvandimwe Kovacic ari muri squad ari kumwe n'ikipe ya Man City muri Hong Kong aho bari gukora pre-season ubwo ubita Kovacic bijyari cyo yego muri squad y'abakinnyi 28 ariko kuri clarity nicyo twatanga kuri icyo ngicyo twakitiranyije no kuba yajya atari muri squad nuko City yamushyize kucyo twakwita transfer list bijyanye nuko amasezerano ye azanja 2027 rero ngo ibigano birarimbanyije n'ikipe ya Inter Milan yego haryo ubundi n'ubwa mbere yikinyamara Inter Milan Kovacic Mateo Kovacic myaka 32 y'amavuko Mateo Kovacic yayikinyemo rwose namwibukaga muri jezi za Inter Milan rero iramwifuza cyane Man City iramubwira iti we nta kibazo turi kumwe muri pre-season ariko ushaka ikipe nta kibazo nuyibona turakure kugende bamwita Mateo Kovacic so Inter Milan rero niyo iridinza andi makipe yose ari kumwifuza muri aka kanya none igitangaje nuko ejo tariki ya mbere z'ukwezi kwa 8 Inter Milan baranakina muri pre-season Inter Milan ikina na Manchester City hanyuma muri Man City nuko nanone Grealish nawe arifuzwa cyane n'ikipe ya Everton hari n'andi makipe amwifuza ariko we icyo arashaka kugenda bimwe coach yatubwiraga mwaranije muri Everton ariko no mureke ibyo bintu byo kunjyana mukangarura mureke ngende permanently so bureo nicyo kitezwe yarasigaranye kontra y'umwaka umwe muri Man City Grealish amakuru aravuga ko yifuza kugenda ikipe ya Everton iramwifuza cyane Al Hilal yo muri Arabia Saudite iramushaka hari n'andi makipe amwifuza arimo za Napoli n'andi makipe atandukanye ariko warifuza kuba yagenda muri Man City akagenda permanently
abakunzi ba Arsenal ndabashaka muze tuzamuke. Arsenal ese ibya Bruno Guimaraes bimeze biti bya Bruno Guimaraes twihute. Abakunzi ba Arsenal ndabakeneye cyane papa. Hey. Hanyuma mbabwire ko uramutse ukeneye matera nziza ni muri matera Dodoma. Chimaka iyi niyo matera nziza cyane coach. Matera nziza ni matera Dodoma. Yebaze iminsi imfura umugongo nemaze iminsi mbere binayo nk'abantu mwe buriya. Ni matera iba matera ko kundi wandika abantu n'umuti ku bantu bayiraraho. Ariko matera Dodoma mu Rwanda yamaze kuba kimenya bose. Bijyumwe ko tukajya n'aba dealers baba bazifite nyinshi ejo nibwo namanuka garakuriyenze kuri City Solution ameze neza cyane ameze neza ziba zihari niho zerekanirwa ari buzireba ni ikimenyetso kikwereka ko u Rwanda rugira imana u Rwanda rugira matera Dodoma hari muri City Solution kuriyenze. Ubwo rero abanyarwanda mukwiye kumenya ko ushaka kuryama neza akaruhuka kuko twaje gusanga abanyarwanda tugomba gukora amasaha y'ikirenga kugira ngo dutere imbere byo kuryama cyane none ntibitwika kandi kugira ngo ubashe kuruhuka ni ukuryama kuri matera Dodoma igwa ubushobozi bwo kuryama amasaha 3 wakica ukumva wayo fresh ugakomeza akazi kawe kagenda nta kibazo. Nk'ubu ngubu hari abantu bafashe icyemezo cyo kuryama saa 6 kubyuka saa 10:30 bakabikora buri munsi kandi bakaba bazi neza ko nabyuka saa 10:30 ntagara umuntu byukana ibitotsi abyukana umunaniro urabyuka ku bitotsi byashize ugahita tukanyuka kagenda. Matera yose ukeneye gana muri matera Dodoma. City Solution rari kugira ngo igwe matera nziza we bahamagare kuri 0783 266 5401 0783 266 5401 bakorera no ku Ruyenzi. Ewan urahita wabona showroom iteye ubwoba Ruyenzi showroom ubone City Solution uboneho n'izo nimero 0783 266 5401 matera Dodoma. So n'ikipe ya Arsenal Bruno Guimaraes the deal is almost done. Harabura utuntu duke cyane amakuru ava mu binyamakuru bitandukanye mu gihugu cy'Ubwongereza aratubwira ko ibya Bruno Guimaraes bisa naho biri kugana ku musozo. Isahi ariyo yose Bruno Guimaraes dushobora kumubona ari umukinnyi mushya w'ikipe ya Arsenal dore ko ari na bimwe mu byatumye Eddie Howe avuga ati iyi Newcastle kugurisha aba key players ndigendera. So Bruno Guimaraes nibya Arsenal nawe bigeze. Yego na makuru agezweho kandi cyane Cedro mu byukuri ugiye kureba kuri updates zigiye zitandukanye ziri kudureza amakuru yuko Bruno Guimaraes muri equipe ya Arsenal noneho biri hafi kuruta uko byaba biri kure kuko updates zihari imbere na mbere nuko Bruno Guimaraes atajya n'ikipe ya Newcastle muri pre-season yabo cyangwa se atazabiyungaho vuba hangaha aho bari mu gihugu cya Espagne akaba arimo arakora imyitozo ku giti cye. Icyo ni kimwe gihari ariko ngo nabibaza afitanye n'ikipe ya Newcastle yamaze kuba bamenyesha yuko yifuza kuba yava muri equipe ya Newcastle. Igisigaye nuko ko Newcastle iyi transfer yayibyaza umusaruro mu bijyanye n'amafaranga ikagana n'ikipe ya Arsenal. Ariko kuri Bruno yamaze kuvuga ati rwose sindi witembe yungaho muri Espagne kugeza ubwo nzabamenya hazaza hanjye ese nagiye muri Arsenal cyangwa nagumye muri Newcastle United. Iyo ni update ya mbere ihari. Indi update ihari ubwo umunsi wari urimo uragenda ukura nuko equipe ya Arsenal yamaze kuba itanga bid yabo yindi ya kabiri ihwanye na $90 z'amayero aho hatarimo ibijyanye na bonuses. Equipe ya Newcastle yamaze kuba iyakira ikaba irimo ikorera assessment bijyanye n'icyo bagomba kuba batangamo igisubizo kuko ni na range bari bagane muri equipe ya Arsenal bagata hagati ya $80 z'amayero ndetse na $100 z'amayero. Aho rero niho Newcastle yamaze kuba yakira bid ya mbere equipe ya Arsenal. Arsenal ikaba ifite icyizere gifatika cyuko kera kabaye equipe ya Newcastle yakwemera iyi bid. Mu bihari rero ku giti cye wo bita Bruno Guimaraes nuko yamaze kuba aganira n'ikipe ya Arsenal bemeranya yuko kontra yizageza 2031 equipe ya Rio ikazunguka miliyoni zigera ku 8 z'amayero mu bijyanye na bonuses zo kuba baramugurishije bagashyiramo n'akantu ka salon close. Ikipe yo kujye kungukara. So amakuru ava mu gihugu cy'Ubwongereza aravuga ati miliyoni zisaga 90 z'amayero zikaba hafi miliyoni 77 z'amapound ubaze ukagenda uteranya utuntu dutandukanye. Newcastle United yaravuga ati wundi mume 100 z'amayero papa ariko bagenda baganira mu bigano bitandukanye. Uyu musore imyaka 28 coach muri mediane ya Arsenal hari icyo ari buzanemo kidasanzwe gitumye batanga kakavagari kose kaya mafaranga.
Arsenal iramuka iranje diriye nge personally irahita intera ubwoba kurushaho reka tutinyamo neza intera ubwoba kurushaho kuko imaze imyaka iri kwiga kutarekura icyo bari bashakaga kiruta ibindi byose buriya cyari igikombe cya shampiyona barakibonye Mikel Arteta nyuma gutwara igikombe cya shampiyona arabizi ko atwaye igikombe buriya aba ntacyo basigaje buriya nta gukomeza kumushyiraho pressure na mentally ahita yumva ruhutse ntago kijya kuri pressure yo gukomeza kugisha agitsindwa no kuri finale ya Champions League yaravuze ngo we are going to invest more so iyi investment Arsenal gukora muyifate muri iyo context ikene abantu bazaza kwitwara kuko ntababeshye do not expect Declan Rice to keep driving Arsenal in the next season after this kind of 3 seasons of just doing maximum Arsenal unaniwe kandi yagiye gusoza sezo tubibona kandi nukenera gukomeza kuguma kuri iyo high level uraza gukenera abakinnyi bari kuri high level yego ntago Arsenal iri kublaga ni wumva inkuru z'uwitwa Vinicius bakugari update abanye mu kanya sinzi bamwe twanabivuze sinibuka neza ariko ya Vinicius kampu ye ya reportinze i Madrid ibyo Arsenal riba ngo Arsenal iri guhereza byiza Vinicius kurenza ibyo yari gutanga yego ntago yanze offer yari ariko yabibahaye mu buryo bwo kugira ngo murebe twebwe ibyo bari baduhereza hanze means what Arsenal gutanga amafaranga bishoboka ko yashaka kutari kugera kuri Vinicius birakwereka how serious they are so gutekereza Vini muri ubwo buryo ukaba ugiye kwinjira muri divi musore imyaka 28 kuri $90,000,000 ubizi ko ugiye kuzitanga ntayo uzamukuramo tubisubiremo kuri 28 kuza gasa imyaka 5 a 32 33 nta kipi burya izakurengeza $30 nibibaho burya baje gukina imyaka 5 ya nyuma kandi ikino gihe abakinnyi bagezemo gutya Cedro Naran na hantu baba bakeneye na wa mushahara w'ubuzima kuvuga ngo yo iniyo offer nini remereye ngize igihe kirekire ngomba kujyaho amafaranga kuko byageze kuri Bakasemiro baza muri Manchester United yaraje amafaranga meza baramuhereza arakina byanga umwaka gatanu pa umbere mu izaragenda so ku myaka nk'ingi baza bakira abakinnyi beza ariko ubizi neza ko ni imyaka 28 araza kunyira imyaka 2 myiza umwaka gatatu burya nibikabya ni 3 wa kane ku mukino cyo mu kibuga gati uwakina shampiyona y'Abongereza abatanye kuguduka so birakweka big investment Arsenal iri gukora iri gutagetinga cyane achievements z'ibikombe kurenza na business yindi nkuko yari maze iminsi bikora iyi ni Arsenal isa niyahinduye umujyo ni Arsenal isa niyahinduye uburyo bw'imikorere ku buryo success kano kanya cyase benefits bakeneye ntago zikirizo mu bitabo by'amafaranga gusa kwanza barabanza bagakena izo mu kibuga nizo rero barwanira kano kanya niyo mpamvu Mikel atinirwa kuri finale akakuya ngo tugomba gukongera ku investinga bivuze iki niya Arsenal yamaze igihe kinini cyane iri kumwe aka kanya bango yamaze kuba fatigue ni nyinshi mentally physically bakeneye amaraso mashya no kongera kuguma hahandi so kuhaguma rero nicyo niyo nkubwira ntibirasaba ayo mazina remereye azi icyo akora uyu tuvuga Grealish ni umukinnyi maze imyaka myinshi muri shampiyona y'Abongereza ageze kuri level gukina equipe ya Newcastle nyine ari kapiteni wayo ni umunyabrazil ukina mu kibuga gatabanzamo ni umwe mu beza bafite so kutekereza kumuzana biranyeka intego za Arsenal biranyeka ambitions za Arsenal ibyo yose nabihuriza mwe rero Cedro Naran Arsenal ni ikipe yo gutinya kandi mvuga gutinya bagara nka soze gutya ubwo ndi kubona Arsenal iyo guhozaho guhatana ibikombe mu buryo buhoraho ntabwo yaje gukoma they are here to stay so amakuru aravuga ko aka kanya icyo bita agreement in principle kubanza kumvikana ibyibanze byarangiye deal ntabwo bari basinya ariko biri hafi cyane so Alan ndibaza mu minota nk'ibiri 3 would Guimaraes bring something to the table cyane nibyo Cedro amakuru ayo ngayo warukomojeho birimo biratanga icyizere gifatika yuko iyi transfer rwose igeze ku rugero rwa 90% kuko ngo next week nibwo bashaka kubookinga ibijyanye na medical ye hariya muri London Corner ariko kuri icyo kintu waruvuze uti hari icyo byazana muri equipe Arsenal ku giti cyanjye 100% ni byinshi cyane yazana muri equipe Arsenal icyambere depth
ekipe ya Arsenal aka kanya niyo ekipe muri Premier League cyangwa se ku mugabane w'Uburayi yifuza kuba yakora iby'abandi ihanganye nabo babikoze kera kuko ni ekipe ya Manchester City yo Champions League bamaze kwitwara sibyo iyo Liverpool mu myaka ishize barayitwaye iyo Chelsea mu myaka ishize yagize gute yarayitwaye iyo United irazibitse zigera kuri 3 icyo ni kimwe Real Madrid FC Barcelona Bayern Munich PSG ayo ma ekipe yose yarahari kuri izo podium byiuze mu myaka 15 ishize Arsenal imaze ubuzima bwayo bwose so nimba ufite iryo rushanwa rya Champions League ukagira Premier League ukagira Carabao ukagira FA ukaba uzakina na Community Shield utayibagiwe ibyo byose birakwegejeza byibuze kuba ufite abakinnyi bahagije tutibagiwe n'ikijyanye na international breaks abakinnyi bazajya muri equipe nationale ese abo bakinnyi mu kugaruka kwabo ufite abakinnyi bahagije bagufasha mu gukora amarotation ukaguma uri gutanga ya karite y'umupira wifuza gutanga aka kanya uvuze uti Christian Orgard yaba mu backup mwiza wa Zubimendi question mark yuvuze uti igihe twabonye wo bita Declan Rice ava mu kibuga hakazamo bita Mikel Merino nka nimero 8 yatanze ibisubizo byose Arsenal yari mukenemo cyangwa ahubwo bamwizi yari marakina nka rutahizamu ugasanga uwo mwanya wa nimero 6 na nimero 8 nago hari ibisubizo bihagije nkuko tubona Arsenal ishobora kuba yahengeka kai ku 10 ikanyishisha Eze ishyira Odegaard bantu waneri bose bagira gute bahakina nkambona equipe ya Arsenal mbere na mbere arahitazana icyo kisubizo cyo kuba bagira abakinnyi bahagije muri mediane iki ni kintu cya kabiri ni dossier baryinyoza komojeho nari gusubiraho cyane yo kuba babona umusimbura wo bita Declan Rice byigiye kirambye ariko na Zubimendi nyirizina nawe nabakinnyi ugiye kureba mu ikura rya sezo bijyanye no kuba bitabira national matches bakina muri club uzisanga ukenera igihe ugomba kubarekipera byigiye kirambye ariko ukagumana karite y'umukinnyi uri mu kibuga basimbura kandi uri kuri nivo nziza ngiye cyo nshaka kuvugaho ni iki ni tactique nkoresha umunota umwe ekipe ya Arsenal yariririmite mu buryo bw'uko nagiye bisangaga badakeneye Odegaard cyangwa se Eberishe Eze mu kibuga kubera yuko icyo twakwita flat midfield icyo twakwita ngo ni single 6-8 cyangwa se double 6-2-8 cyangwa se ubwo ni double 6-1-8 ubwo turavuga cyaje harimo Zubimendi harimo Declan Rice Mikel Merino mu gihe harimo Declan Rice harimo Mikel Merino ndetse ubwo wenda n'umukinnyi wundi tuvuge Ethan Waneri cyangwa se Martin Odegaard kubera Odegaard mu buryo bwe bw'imikinire yatweretse ko yaba nimero 8 mwiza muri systeme yo guherekanya umupira ku rutwe yaba playmaker nka Eberishi Eze so ukisanga hanini urugero rwiza ni kuri match ya Bilbao warabyibuka Martinez agatsinda ni equipe yari yananiwe gutambaza umupira ariko mu byukuri ifite umuntu nka Bruno Guimaraes wakina kuri 6 neza cyangwa akina nka nimero 8 ushaka kuzisanga aho wakinishije Zubimendi ugakinisha wo bita Guimaraes ndetse na Declan Rice nka double 8 Zubimendi arimo arakina 6 ukisanga n'ubundi umupira urimo uragira gute urimo uratembera kandi urimo urajya imbere mu gukigikira abakina basatira nkamona tactical Arsenal nicyo kintu kindi yabayungutse muri Bruno Guimaraes muri cyagiye wifuza physicality kugarira neza ariko no kujyana imipira mu buryo bwihuta icyo Bruno Guimaraes yagisha kumeza nkuko twabonye Newcastle ifite Jorington Guimaraes ndetse na Tonali n'abakinnyi b'ibisuka ariko banifitemo na aspect ko bajyana imipira myinshi imbere kuko Bruno Guimaraes anakwasistinga yuko n'umusore witabira box atsinda ibitego imitwe amashoti nkambona ko nindi additional Arsenal cyane muri mediane yawa umuntu ushobora gutanga contribution mu busatirizi bititeze ko Gyökeres n'abandi bagenzi be batsinda ibitego ari bonyene gusa okay Guimaraes umukinnyi watanze assist nyinshi mu gikombe cy'isi mu ikipe y'igihugu ya Brazil umwaka wa 2026 mu gikombe cy'isi rwose niwe best assist provider ku ruhande rw'ikipe y'igihugu ya Brazil yatanze assist nyinshi rwose arabafasha ariko birangira nyine ikipe yo itabaye nziza muri rusange araza kwerekeza mu ikipe ya Arsenal baratubwira ko amasaha 48 ari imbere ubwo nuko ni iminsi 2 iyi minsi 2 igiye gukurikira tuzagera kuwa mbere iyi transfer ya Guimaraes ifite uburyo yamaze kujya mu buryo yerekeza mu ikipe ya Arsenal betting gute betting kizaba kwazerekezayo azerekezayo we ntabwo ubyemera se nyine betting anyerekezayo aha reka twigire muri Rwanda TVET bot mbabwire ko niba utaruzi ko impano yawe ishobora kukubera ikiraro kikugeza ku bukire